Ni karibu cyane mu kigano cy'uyu munsi. Uyu munsi ntago usanzwe kuko ndibanda ku bibazo mwambajije. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri cyano mbagezaho ibiganiro by'ubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Uyu munsi rero nkuko mbivuze ngiye gusubiza ibibazo bitanu gusa nabajijwe n'abantu batanu batandukanye, kandi ibibazo muri makeya. Wowe uri kureba iyi video ushobora kuba uraza gusangamo kimwe mu bisa nibyo nawe ushobora kuba uwabaza. So reba video yose kugira kugeza irangiye kugira ngo ubashe kumenya ibi bintu, kandi n'inama ndatanga yabafasha. Kandi niba ufite nawe ikibazo ukinsigiraho ngaho muri comment kugira ngo ubutaha nawe nzasubize ikibazo cyawe. Ikibazo cya mbere umuntu yansigiye ni umusore yarambajije ati ese ni byiza yuko watwara umukobwa wigeze kubyarira iwabo, avantage na disavantage zabyo ni ibihe? Wakora iki nk'umuhungu kugira ngo wereke uwo mukobwa yuko umukunda by'ukuri? Kandi nkanjye umusore ngenda numva amagambo menshi cyane aho abantu bagenda banca intege kuko nkundana n'umukobwa wabyariye iwabo. Ni iyihe nama mushobora kungirira? Murakoze cyane. Iki kibazo ni cyiza cyane. Abasore benshi navuga yuko hari igihe muba mukundana n'umuntu utanabizi, hashira n'amezi n'amezi akakubwira ati narabyaye mfite umwana, aba hano na hano muri universite ahantu cyangwa se muri mu rugo, you know, umwana ashobora kuba yarabyaye afite imyaka 16 18, you know, umwana rero akaba ari mu mafamili aho ngaho hari kurerwa. Then wowe musore ukamwegera ushaka kugira ngo mukundane, ariko ukaza guhura n'icyo kibazo akakubwira ati ngewe narabyaye mfite umwana, kandi urabona yuko ari umukobwa mwiza mwakundanye bigeze hagati ibintu bimeze neza, nawe utangiye guta umutwe ukinda bigenza gute? Wabajije ikibazo cya mbere uti ni nakahe kamaro cyangwa se avantage yo kuba nakundana n'umuntu ushobora kuba yarabyaye? Kuba warabyaye abantu benshi babyita ko ari nk'ishyano ku bantu b'abakobwa babyariye iwabo, ukabona yuko babaye igicibwa, ukabona ko ntibahawa ijambo, ukabona yuko muri makeya ari ikintu yakoze kidashobora kuba cyakwihanganirwa. Ariko navuga nti buri kintu cyose kibaho kubera impamvu runaka tudashobora kuba twamenya twese. Niba Imana yo mu ijuru yavuze ati uyu mwana agomba kuvuka, nta muntu n'umwe kuri iyi si ushobora kuba yabuza iyo icyo gikorwa kugira ngo kibeho. So kuba rero umwana yaravutse umukobwa akaba akiri aho ngaho ni ibintu byo kwishimirwa. Anyway, so avantage ya mbere, umubyeyi wigeze kwita amezi 9, ababyeyi mwese muri aho ngaho ewa namwihe amashyi cyane, kuko ni igikorwa ntashobora kuvuga nti cyoroshye. Kuba yaraciye muri iyo experience nicyo kintu cya mbere nakubwira nti ari mature enough kuba yafata ingamba cyangwa se kuba yaba umuntu wakuba ku rugo, kuko ni struggle abantu bacamo cyane kwikorera iyo nda y'amezi 9. Umubabaro umuntu acamo wose, ibyo bintu byose bituma uba responsable, bituma ufunguka amaso, bituma umenya kwishyira ku murongo nk'uko bikwiye. So iyo ni avantage ya mbere. Iyindi avantage ya kabiri, ugereranyije n'abakobwa bakiri aho ngaho, you know, umuntu wabyaye abazi gushugurika, umuntu wabyaye abashaka ubuzima, you know, ashakisha hirya no hino aho usanga abandi, simvuze yuko batazi gushugurika, ariko ubigereranyije usanga burya umuntu wabyaye akenshi niwe uba uri, you know, uburi gushakisha cyane kugira ngo arebe ku imibereho myiza ishobora kugenda hagati y'abantu bakundana cyangwa se babanye. Icyo ni ikindi kintu cya kabiri aho ngaho. Ikintu navuga yuko kiri disavantage, ikintu cya mbere aha ngaha naheraho, niba ukundanye n'umukobwa making sure yuko atarimo arakundana n'umu ex we cyangwa se umuntu bashobora kuba barabyaranye. Ibintu bivuze yuko adashobora kuza mu buzima bwe, kuko deja bafitanye umwana, kandi uwo mwana akeneye iyo image ya se mu buzima bwe. So byo uzahura nabyo kenshi, ariko making sure yuko
ese umubano wabo uhagaze gute mbere yuko ubijyamo kuko nubijyamo utazi uburyo abanye n'uwo mu ex we n'ikintu kizakuvuna cyane ashobora kuba yabacanga ashobora kuba yajya ku mu ex akagaruka akakuzaho ukabonanizanya imvururu cyane muri uwo mubano wanyu so wamekingize shuwa yuko nta kintu kiri hagati yabo bombi ni ikintu cyiza cyane gishobora kuba cyagufasha cyane wongeye urabaza uti ese ni gute nshobora kumwereka yuko mukunda umunsi ku wundi kuko akenshi bishobora kuba bimuvuna cyangwa se atabyiyumvisha yuko wamukunda kandi koko wakunze nta kintu na kimwe gishobora kukunimika so ikintu cya mbere ni uko utagomba kuba wamubwira amagambo asa nk'aho akomoka komoza kuko yabyaye ati like ngewe urabona ndagukunda nubwo wabyaye ntacyo bimbwiye niwe mukobwa ndeba ahangaha akenshi ayo ni amagambo asa nk'aho harimo ikintu cy'inturo ariko ni byiza arabizi yuko yabyaye ariko mu kumuganiriza ntumubwire yuko umukunda kandi wongere umwibutse yuko yigeze kubyara you know kuko aho ngaho yumva yuko usa nk'aho uri kumukunda ariko kumukunda ukongera ukamwibutsa bya bihe ashobora kuba yaraciyemo so ni byiza yuko umukunda nk'uko ushobora kujya gukunda abandi bantu bari aho ngaho iruhande batari babyara ikindi ahangaha niba wamukunda none ahangaha wabivugaho ni ukuba washyira umwana we imbere ntukunde umukobwa gusa cyangwa se uwo mufiyemere wabyaye ngo wirengagize umwana cyangwa se umukutaze cyangwa se umwereke yuko utamwitayeho you know icyo ni kimwe mu bintu bishobora kukubwira yuko bishobora kuzana ibibazo bikomeye cyane hagati yanyu mwembi kuko wakunze nyina numva yuko n'umwana wamukunda ni abantu babiri baba bameze nk'impanga udashobora kugira ngo utandukanye so ni byiza yuko rero wuhira urukundo ku mubyeyi ndetse n'umwana bombi ukabibereka kugira ngo izo mbogamizi zitazaza kwigaragaza urabajije tena uti ese nabyitwararikamo gute muri sosiyete abantu bari ahangaha kandi abenshi babereyeho kugira ngo bakanure amaso kugira ngo barebe ibintu byacitse baguca intege bakwereke ko ibintu byose bitameze neza ikintu nakubwira yuko abantu ntaho bazajya ariko uwo muntu ugukunda azahoraho ngaho ubuzima bwawe bwose so ni byiza yuko wirengagiza icyo abandi bavuga ahari baramutse bavuze ikintu uzi neza yuko gishobora kuba cyazana amakimbirane hagati yanyu mwembi urugero niba nk'ibyo ngibyo ariko guca inyuma ya umuntu akaza akabikubwira ugakora iyo ukajya gushakisha ayo makuru neza ukayamenya yuko aguca inyuma ibyo ni nk'ibyo ngibyo wataha umwanya uri kumviriza ariko abaguca intege bati ntuzagendane nawe kuko yabyaye ntuzavugane nawe kuko ameze kuriya na kuriya abo bose urabafata yuno ukajya gushaka ahantu bajugunya ugakomeza urugendo rwawe kuko uko babayeho wowe ntabwo ugiye kubabwira uburyo bagomba kubaho umunsi ku wundi so rero nta n'umuntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kuza kukubwira ati mureke ushake uyu n'uyu kuko yarabyaye so ni choice yawe niba ubona yuko uwo mukobwa ari kugukunda yujuje ibintu byose wowe musore wifuza ku mukobwa that's it ibyo ni byo byangombwa naho ibyo abantu bavuga byo bazavuga kandi ntibazareka kuvuga ndumva ari icyo ngicyo nakugiraho inama ni uko gusa wafokasinga kuri ubwo buzima bwanyu ukamenya yuko niba yaranabyaye aracyarimo umuntu w'umuzima kandi yazongera abyare kandi azakubyarira ubuzima buzagenda neza so ni ukumuha agaciro ukamufata nk'abantu bandi cyangwa se abandi bakobwa kuko nawe n'umuntu nk'abandi umuntu wa kabiri yabajije ati mfite umukunzi ariko iyo muhamagaye arambwira ngo mbe muretse cyangwa namuhamagara akambwira ngo mukupe yitabe undi muntu ese uyu muntu arankunda koko iki kibazo cyabajijwe na Ryan Ryan nakubwira nti umuntu ugukunda nta n'umunsi n'umwe yakurira umwanya iki ni ikintu mpora mbibutsa buri munsi
iterambere rya telefone ryatugezeho ritwereka ibintu byinshi akenshi utari kumwe n'umuntu ntabwo menya ibyo bari gukorera nyuma ya telefone Yesu mu gihe akwimye umwanya ikintu kimwe kikwereka yuko mu byukuri ibintu bitamurimo so ni kenshi yuko uwo musore ubona umukobwa ukamukunda ukumva umwitayeho kabisa ijana ku ijana ukagenda ukamwimariramo wowe wese ariko umukobwa akakwereka yuko muri makeya ibintu bitameze neza akakwereka yuko ibintu bitamurimo wowe ukagumyuga hata uvuguti n'inkomezanya nawe n'ingumya guhata hata ejo cyangwa ejo bundi bizacamo azemera ariko kinakubwira ko ari ikosa rikomeye cyane nuhamagara umukobwa inshuro ya mbere akagukupa cyangwa se niyitabe telefone inshuro ya kabiri niyitabe telefone inshuro ya gatatu ati buretse nkupe ukupe mvugane n'uri ya muntu muri makeya nuko atagufitiye umwanya ntako atabikwereka nuko utabibona kuko ni bya bindi navuze nti wowe ni wowe ubishyiramo imbaraga nyinshi ni wowe ubishyiramo umwete kugira ngo muri makeya wumve yuko unyuzwe kuko nawe nagukunda muri makeya uzahita wumva yuko nawe wakunzwe ariko mu gihe ubona yuko atujuje ibyo wifuza ari ibyo ngibyo byo uri kumwereka yuko umukunda umukobwa ntabwo yujuje ibyo bintu muri makeya ntabwo abyujuje niba ubona yuko atakunyuze ni ukuvuga yuko nyine ntabwo ari uwawe uwo nguwo ni uwo kwihorera ufite n'umwanya we kabisa icyo ni cyo kintu nakubwira Ryan ndaza kugusigira video aho ngaho hejuru kugira ngo igufashe hari ibimenyetso nagaragajemo muri iyo video biraza kukongera kuri iki kintu ngusubije mwiriwe Natasha ko nshaka ko wambwira ibintu ushobora gukora umukobwa mumaranye igihe muri aba friends ariko kuri ubu ngubu nkaba nshaka ko tuba kupe Ben ni wabajije icyo kibazo Ben urakoze cyane kubaza icyo kibazo ni kenshi tugendana n'abantu kubera kubamenyera ndetse no kuba twamenye imico yabo akenshi ukumva umugiriye amarangamutima akenshi ukumva yuko mu by'ukuri ushaka kugira ngo mukundane birashoboka yuko uwo muntu yahinduka kandi mu by'ukuri akagukunda icyo ukora nta kindi ni uguhindura imyifatire uburyo mwigaragariza nta kindi urugero uyu muntu urabona yuko mumaranye n'umwaka cyangwa se imyaka ibiri uburyo wamwitwararikagamo byari ubucuti busanzwe so kuri ubu ngubu ukwiye kwiyambura uwo mwambaro ugatangira kwambara undi uratuma akubonamo iyindi sura iyindi sura rero nta kundi azayibona bitari mu myifatire yawe niba wari wa muntu uzinduka muri kuwa mbere kugeza ku cyumweru ukumva yuko umugoroba wose utarangira mutari kumwe cyangwa se utakora activite runaka mutari kumwe so kuri ubu ngubu utangira ubigabanya ibyo byose utangira umwereke yuko utangiye kuba bizi ukuntu nawe hari utuntu uhugiyemo utume abitekerezaho utume agukumbura bitume yibaza ati kubera iki ari kugenda ahinduka kandi ko ari abantu b'aba best friend hari abantu barwana buri munsi ati wowe kubera iki twatumye bimeze gutya na gutya ukaba utangiye guhinduka ibintu bimeze gutya so mu kuba aguhamagaye akubwira ibintu nk'ibyo ngibyo kuki wahindutse kuki ibintu byabaye gutya na gutya uyu niwo wa mwanya wo gutangira kumwereka yuko hari changement indoro wamurebaga muri rwa rutwe muri bya bitwenge muri guseka tangira uhindura indoro yawe uburyo wamuvugishaga niba wavugaga amagambo menshi cyane tangira uyagabanye uburyo mwavugaga ukabona umwe ari hirya undi ari hino muri kuvugira muri groupe y'ahantu tangira umwegere tangira umukoreho buhoro buhoro iki ni ikintu kiramwereka yuko hari changement ko hari uburyo ushaka kugira ngo agufatemo iryo ni ryo banga rimwe gusa ni uguhindura behavior y'uburyo wamwigaragarizagamo noneho wowe ukaza wambaye iyindi sura ndagusigira video nawe kwereka uburyo ugomba kwitwararika uburyo uhindura inshuti yawe kuba umukunzi wawe very simple reka tujye ku wundi muntu ahangaha uwundi muntu yambajije ikibazo ati mwiriwe neza Natasha tunezezwa cyane n'inama mutugira so mwangira inama nkundana n'umukobwa ariko anshyiraho amananiza gusa arankunda so namwitwaraho gute
uyu ni Erickson wabajije icyo kibazo. Erickson, thank you kuba wabajije icyo kibazo. N'uwo mukobwa kandi niba umukunda na wagukunda vraiment biranejeje cyane. Uko nibo bivuze nuko hari ibintu byinshi akwereka kandi bikwereka yuko muri makeya akwitayeho. So umukobwa ugushyiraho amananiza bihwanye nuko umukobwa agufitiyeho gahunda. Iryo ni ryo banga, sibyo? Nibuze rimwe guteranyaho rimwe bihwanye na kabiri. So umukobwa ugushyiraho amananiza nawe navuga yuko ahwanye muri makeya n'urukundo rwuzuye hari plan agufitiyeho. Uzambwire yuko uzakubitana n'umukobwa ufite umutima woroshye, aho uvuga ijambo cyangwa se aho uvuga uti nshaka iki ukakibona ako kanya. Ubikubitane n'undi aho wumva yuko kugira ngo uzagere ku kintu waba wifuza kuri we bikakuvuna. Abo bakobwa babiri baratandukanye, sibyo? Uyu mukobwa rero niba akuvuna nuko hari ikintu akubonaho, nuko hari valeur akubonaho, nuko hari ikintu ashaka kugira ngo ubone agaciro ke kameze gute, ubone itandukaniro rye n'abakobwa usanga bari hariya hanze, sibyo? Niba akwereka yuko kumugeraho bikuvunye cyangwa se kumuvanaho ikintu bikuvunye, muri makeya nuko ashaka kugira ngo icyo kintu gikorere. Mu kugikorera rero nta kindi bisaba ni ukumuha ako gaciro ari kukwereka ko ashaka, sibyo? Hari itandukaniro ebyiri ry'abakobwa, sibyo? Hari umukobwa ukuzaho muri makeya, hari target agushakaho, hari ikintu agushakaho. Uwo nguwo rero kugira ngo uzamufatishe biri very easy. Uko icyo uzasaba cyose uzagihabwa kuko nawe hari ikintu mu by'ukuri ashaka kuri wowe. Yaba ari amafaranga, yaba ari ikintu runaka yakubonyeho, yaba ari ukukuriraho sex nabyo, you know? Ibyo byose umukobwa udafite gahunda, umukobwa udafite orientation, umukobwa udafite navuga yuko udafite aho, you know, aho yarerewe, I don't know, niko nabivuga. Ibyo byose nibyo azakubona. Ariko umukobwa ufite uburere, umukobwa ushaka yuko umuvana ahantu ari, kuko ni wa mukobwa ufite uburere, ni wa mukobwa uzi icyo ashaka mu rukundo, ni wa mukobwa ushaka umuhereza valeur, ni wa mukobwa ushaka yuko, you know, ugera ku kintu uzi yuko cyakuvunye. So, uwo mukobwa rero ni mwiza cyane. Uwo mukobwa ni mwiza cyane, namushyigikira nanjye. Nabo bakobwa ngiye mba numva babaho kuri iyi si ya Mungu, aho kugira ngo uze umfate ungire nk'ikibiriti ejo cyangwa ejo bundi nandagare hariya nse nkaho nataye ibara. No, ntabwo ariyo, ntabwo ariko gaciro k'umwana w'umunyarwandakazi, you know. Aho ubona buri muntu wese agenda ata ibara, you know, cyitwa amazina, ukitwa ibintu ntazi byinshi cyane, kuko kubera ubuzima ushobora kuba uri gucamo kandi ukabona biri kuharibisha reputation yawe. So Erickson, niba uyu mukobwa akunaniza nuko agufitiyeho gahunda, icyo nicyo kintu kimwe gusa nakubwira. Wabyivugiye uti arankunda, niba agukunda arabikwereka, arashaka kugira ngo akugumishe iruhande rwe, arashaka kugira ngo muri makeya mukomezanye, ariko hari inzira utagomba gucamo kugira ngo upfe kumugeraho mu buryo bworoshye cyane. So ni ukwihangana, ukamugendesha gahoro, ukamenya uti buri kintu cyose kigira umwanya wacyo. Iki ni cyo kintu nakubwira kandi cyagufasha cyane mu gukomera muri urwo rukundo, waramutse wamenye yuko agukunda. Nta kindi bigusaba nuko wubahiriza cyangwa se ukagendera ku ntambwe ari kuguhereza, ari kujyanamo buhoro buhoro. Ntashaka kugira ngo ibintu byihute ejo cyangwa ejo bundi, atazicuza cyangwa se nawe ubabare mu rukundo bitewe n'uwo muvuduko cyangwa se bitewe n'uburyo ashaka kukwitwararika. Icyo ni cyo kintu kimwe nakubwira. Ikibazo cya nyuma aha ngaha nabajijwe n'uwitwa Kanyarwanda, yagize ati: none iyo ukundana n'umukobwa ariko hakaza kuza undi musore ndetse umukobwa ubwe akaza kukubwirira yuko yaryamanye n'uwo musore, wagumya ukundana nawe?
iki kibazo kirakomeye cyane kirakomeye cyane guys namwe mumfashe musubize uyu kanyarwanda wabajije iki kibazo ntago byoroshye kuri ngiyewe ndatanga opinion yanjye namwe muze kumfasha musubize uyu muntu kuri ngiyewe nzi neza yuko narindi mu rukundo hagati yacu tumaranye runaka ukambira ko hinjiyemo uwundi muntu akaza mukamenyana nshaka kuba ari nanjye musore nawe namukubyiye ni umucuti wanjye then akaza kunshi nyuma mukaryamana ni ibintu muri make ntashobora kwihanganira sibyo ntabwo nabyihanganira kubera iki kuko niba iki kintu kibayeho kano kanya kwari tumaranye igihe runaka ni ukuvuga yuko ni ikintu kizagenda kigaruka umunsi ku wundi kuko ntacyo wamburanye ntabwo wigeze unsaba ikintu ngo nyikwime ntabwo nigeze nguca inyuma so sinumva gute undi muntu waza mu rukundo rwacu akitandika akagutwara amplisi mukaryamana tena ngo wongere ugaruke iwanjye twongere dukundane kuri njyewe ntabwo byacamo iyo ni opinion yanjye namwe bakurikirana iyi channel ni mumbwire niba umukunzi wawe ijana ku ijana mwakundanaga ijana ku ijana hakaza undi muntu akaba akaguca inyuma amplisi ukabimenya ese uwo muntu koko mwakomezanya mubimbwire aho ngaho kanyarwanda njyewe iyo ni opinion yanjye naguhereza nuko washaka umuntu ukubaha kandi akakubahisha mu bandi bantu ya nibyo bibazo rero bitanu narimba afite uyu munsi ndacyafite n'ibindi ndetse nawe niba hari icyo ufite ukinsigira aho ngaho muri comment kugira ngo muri make nze kugusubiza ya mwakoze cyane kuba mwabanye nanjye kandi niba mukunze video muhe thumbs up mwisharing kugira ngo muri make ifashe n'abandi benshi bashobora kuba bafite ibibazo nk'ibindi naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.